Zango ngiye gusohoka mu nzu numva ibisasu ngo po mpita nirukanka n'Imana nanjye ndapfuye arangije kutishyura nyirikabati naguva hano utanyishyura. Umusirikare aravuga ati ngewe ndakwishyura negereje undi muntu. Nyirikaba aravuga ati ngewe ntago negereza bitewe yuko abasirikare mukunda kunyambura uranyishyura. Ariko twe twagize ngo n'intera hamwe nta n'uwari kuva mu nzu. Bambwiye ngo umuhungu yishe se, barwaniye mu cyumba ashaka kumusohora amubwira namuvire mu nzu kubera hari ahantu yari yaragiye ahaziye. Mugabo arinjira mu cyumba musangamo aramubwira namusohokere mu nzu asubire aho yarari. Umuhungu amukubita ikintu sinzi icyo ari cyo. Yes, reka nangira ngusuhuza ukurikira Gasake TV show ini waramutse ute wiriwe ute. Yes, abari hanze y'u Rwanda mwese ndabasuhuza cyane, ndababona bari muri Malawi, Mozambique, Burundi, Uganda, Tanzania, niba uri muri Zambia komera cyane ngusuhuze ni mwauka bwanje mwacoma bwanje. Yes, ngende weekly nk'ibisanzwe hano ni kuri Gasake TV show imba nkuzaniye ya makuru yizewe, amakuru agezweho, amakuru azira ibihu, amakuru utari wumva handi hantu yose ni hano kuri Gasake TV show hamwe nanjye weekly. Wakwibaza uti weekly tuzaniye ibiki hano kuri Gasake TV show? Nkuzaniye amakuru rwose ewana. Yes, reka tuyahere ku ncamake hano mu Rwanda i Kigali aho bita Kicukiro umwana yivuganye se. Wakwibaza uti mwivuganye ute? Ndaje mbikuramburire fresh. Tugaruke mu karere ka Nyamasheke aho umusirikare yagiye ahantu agura inzoga bura yo kwishyura, arangije abana arabavuyanga yikoza mu kigo cya gisirikare azana imbunda abana ararasagura. Ndaje nabyo ndabikuvira imuzino mizingo. Yes, nkubwira ni kora subscribe, share, like na commentaire tujye twibanira hano kuri Gasake TV show. Nkagaruka nakubwira niba wumva ufite umutima w'umubi, umutima w'ubugugu byihorere. Murabizi ntabwo tujya dutinzemo tugaruke hano i Kigali Kicukiro aho umwana yivuganye se. Wakwibaza uti bapfaga iki byagenze ute? Yes, umwana yari amaze iminsi yaragiye kwiga imodoka mu karere ka Muhanga. Umwana agarutse ise yinjiye mu nzu asanga umwana ari mu nzu. Ise aramubwira ati uri kumara iki mu nzu yanjye mwana we? Ati uramarira iki mu nzu kumaze iminsi waragiye nkagira waragiye no kurongora sha? Sohokera mvira mu nzu sha, dore wigize ingungi utangiye kungana nka Papa Sava. Wateretse ibyanwa nk'abaroka ariko ukeneye kumvira mu rugo. Roki ngo nagikwasha mvira mu nzu. Batangiye kugundagurana, baragundagurana umwana bajombye se kansuki. Umusaza baguye hasi. Umwana arirukira kuri polisi ati polisi rwose ngo zibara data ndamugandaguye. Muko hagera basanze umusaza yavuye ku bintu by'ibiryo. Ngo umuhungu yishe se, barwaniye mu cyumba ashaka kumusohora amubwira namuvire mu nzu kubera hari ahantu yari yaragiye ahaziye. Mugabo arinjira mu cyumba musangamo aramubwira namusohokere mu nzu asubire aho yarari. Umuhungu amukubita ikintu sinzi icyo ari cyo, arangije ahita yitanga kuri polisi. Ubwo rero umuhungu yageze kuri polisi, yijyanye kuri polisi kwirega. Atira umupolisi telefone ati impamamagare mama kuko ibi byabaye mama adahari. Arangije ati genda ujye mu rugo urebe ko papa yaba akiriho agihumeka mu mujyane kwa muganga kuko nasize yaguye hasi. Mama w'uwo mwana wishe se yaje kuruza abantu atabaza yuko umugabo wiwe yapfuye, ariko nyuma yawo mbere yuko ibyo biba ariko umwana we yari yagiye ngo yijyanye kuri polisi, yagiye kwirega hari saa 2, ariko twebwe tukigera ahangaha twumvaga yuko uwo mupapa yapfuye nijoro. Twayamenye ahagana saa 5 nibwo umusore
w'imyaka 25 witwa Ishimwe Amza yaza kuri station ya polisi ya Masaka avuga ko yarwanye na se bikaza kuviramo se gupfa. Na polisi rero twahise tujya ahabereye ikibazo kuko dusanga umubyeyi yitabye Imana. Amakuru yibanze yabaye twahawe na nyina w'uyu musore ubwo n'umugore wa nyakwigendera nuko harimo amakimbirane ahanini yavuga muri uru rugo aho uyu mugabo ndetse n'umugore aribyo batumvikanaga ariko bijya mu rugo bisanzwe ariko bikaza kuba byajya no kuri uyu musore wabo ko yaramaze n'imisi adahari yari yaragiye mu karere ka Muhanga kwiga imodoka agarutse rero yagarutse ejo hashize ese rero amubuza kwinjira amubwira ko amaze imisi ataza ahari nasubiraho yarari naho rero amakimbirane yahereye bararwana biza kuviramo urupfu rw'uyu mubyeyi. Iryo ryari iperereza ry'ibanze ariko nyakuri hagiye kuba iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rw'uyu mubyeyi cy'umuryango wa nyakwigendera yaba umugore we ndetse n'abandi bana be ndetse n'umuryango mugari wiwe ndetse n'abanyarwanda muri rusange turabihanganisha ariko nanone tukaba twubwira abantu kwirinda kugirana amakimbirane rimwe na rimwe yateza ikibazo nk'iki ngiki kirimo kuvutsa ubuzima. Birashoboka ko hari igihe abantu babana hari ibyo batumvikana cyangwa se hari ibyo bapfa. Turabashishikariza kuzajya bagana inzego yaba inzego z'ibanze yaba inzego zindi za leta ndetse n'inzego z'umutekano muri rusange ibibazo bafitanye bigakemuka ariko ntihabeho kuba umuntu yabutsuda ubuzima. Yes, reka nkomereza inkuru yacu Nyamasheke aho umusirikare ejo yaragiye kugura inzoga yaragiye mu kabari afata inzoga 3 z'ibyuma nimvuga icyuma ujye wumva ubugirigiri niburi hano muri Zambia. Umugabo baramubwira bati urishyura 5, umugabo ati nayo nabaha, baterana amagambo yari yambaye civile ava muri ako kabari ajya mu kandi naho aranywa aravuga ati twishyura, ati simbishyura, baterana amagambo naho arasohoka baramukurikira. Baramukurikira ariko ntago bari bazi ko ari umusirikare. Ubwo byageze mu masaha y'ijoro aragenda yambara imyenda ya gisirikare afata imbunda araza abantu bose ararasagura. Abaturage hano barimo batabaza bavuga bati abaturindiraga umutekano nibo bari kutubuza umutekano. Nibyo da banje guhitiramo bwa mbere gacuruzamwe umukobwa yitwa Madiba amaze kumwaka inzoga. Uwo mukobwa asa n'uzimwima, umusirikare azifata ku ngufu ari 3 ziriya z'ibyuma. Uwo mukobwa agize ngo amubuze, uwo musirikare amukubita igipfusi, umukobwa yikubita hasi. Ava muri ako kabari arakomeza ajya mu kandi kabari aho ngaho kwa Damuru, baterana amagambo bagira ngo ni umuturage usanzwe, arabatuka nabo baramutuka. Birangira rero asohotse aho ngaho kwa Damuru ajya ku kigo ku gisirikari haruguru, aza yambaye uniform ya gisirikari n'imbunda. Ubwo yaje ageze aho muri ako kabari asanga nyiri kabari yasohotse ngo yatashye, hasigayemo umukozi ukoramo, ahita ahera ruhande arasa abantu bose bari muri ako kabari. Ibyo byabaye avuye mu kigo, yamaze kuva mu kigo ntiyongeye gusubirayo, yamaze gukora ayo marorerwa ahita acika ahita agenda. Ayo masasa avuga nko mu masaa 6 z'ijoro nibwo numvishe urusaku mo hari haruguru, numva ari nk'abantu bari kurwana, ariko naje kubaza amakuru numva ko ari umusirikari nyine wari utashye ngo baramukurikiye. Impamvu ngo bamukurikiye numvishe ko ari amafaranga 1600 atarishyura, ngo babwiye ko ari buyashyire kuri telefone. Ubwo rero ayo mafaranga niyo yabaye intandaro nyine atuma bamukurikiye. Igihe ngize ngo ngiye gusohoka mu nzu numva ibisasu ngo po mpita nirukanka, n'Imana nanjye ndapfuye mbese mbwira abantu twari turi kumwe nyaboneka nimuze duhunge. N'umwa mwana wanje Deni narapfuye, napfanye n'umwana witwa na undi muhaho ni Papa Kwizera. Arangije kutishyura nyirikabati naguvano utanyise. Umusirikare avuga ati ngewe ndakwishyura
negereje undi muntu. Niko baravuga ati njyewe ntabwo negereza bitewe yuko abasirikare mukunda kunyambura uranyishyura. Bagera aho barwana, bamaze kurwana umusirikare sazamu